Niba uri umukobwa cyangwa se uri umugore ukaba ugendana ishakoshi mu buzima bwawe, uyu munsi turaza kugendana kuko ibyo ndibuze kukubwira biraza kugufasha. Tugiye kurebera hamwe amashakoshi wakagombye kuba ufite mu rugo. Niba urugero tuvuze ngo ishakoshi runaka ntoya nini, ujya ubona abakobwa batandukanye bafite amashakoshi hirya no hino, ukumva ukibaza ngo siriya nayimarisha iki? Ariko si ubundi mu by'ukuri umukobwa cyangwa umugore yakagombye kugira ubwoko bw'ishakoshi. Nibyo tugiye kurebera rero hamwe. Tudatinze rero reka tujye dutangirana namwe, ariko mbanze nkwibutse ko ukoze subscribe wajya ubona ibiganiro byiza nk'ibi bigufasha gusobanukirwa byinshi ku bijyanye n'ubwiza ndetse n'ibindi bigufasha kumenya uko umukobwa cyangwa umugore yakwitwara, cyane cyane muri kano gace kacu kagendanye na fashion ndetse na style. Reka noneho turebe amashakoshi y'ibanze umukobwa agomba kuba afite mu rugo. Ishakoshi ya mbere ni agashakoshi gatoya umuntu ashobora gutwaramo amafaranga. Ako gashakoshi ushobora gushyiramo inoti, ushobora gushyiramo ibiceri ndetse n'amakarita muri rusange kugira ngo adatakara. Ubwoko bwa kabiri bw'amashakoshi ni udushakoshi duto tw'udusakame ushobora kwitwaza ugiye mu bukwe cyangwa ahandi hantu bitagusaba kujyana ibintu byinshi. Ako gashakoshi gashobora no gukwirwamo telefone ku buryo udashobora gutwara ibintu byinshi, ni ukuvuga wambaye nk'imyenda y'ibirori ariko bitari ngombwa ko utwara imigozi n'ibindi bintu bikuvuna. Ubwoko bwa gatatu rero bw'ishakoshi umukobwa agomba kuba afite mu rugo ni amashakoshi manini. Ishakoshi nini ijyamo ibintu byinshi bitandukanye, wenda tuzareba no mu bindi biganiro. Ariko mu gihe hakonje ushobora gushyiramo nk'umutaka cyangwa se umupira wo kwifubika, ariko ukaba ufite ishakoshi nini umuntu wese yakureba akabona ko byibuze utabuza aho utwara ibintu, usanga ufite ibintu by'intengata uri kurwana nabyo mu nzira, kandi mu by'ukuri wakagombye kuba ufite ishakoshi ikwirwamo. Ubundi bwoko bw'ishakoshi umukobwa agomba kugira ni agashakoshi kameze nk'umufuka ushobora kujyana ku isoko uri bugura utuntu dutandukanye ukagashyiramo bitabaye ngombwa kurwana na amverope n'ibindi bishashi, ukaba ufite agashakoshi gakomeye k'umufuka kandi kari presentable nk'uko uri kubibona kuri screen yawe. Ubwoko butandukanye bw'utwo dushakoshi. Hari nanone ubundi bwoko bw'ishakoshi umukobwa agomba kuba afite mu rugo. Ubundi ushobora kuba wumva byarangiranye cyangwa se yari byinshi cyane, ariko umukobwa wese yakagombye kugira igikapu cyo mu mugongo cyangwa se igikapu cy'imishumi ariko kijyamo imashini. Icyo ni igikapu cy'ingenzi kuko ushobora gushyiramo n'ibindi byinshi bitandukanye wakenera bitabaye ngombwa ko ujya gufata ivarisi nini ikuvunira ubusa, kandi mu by'ukuri wakagombye kuba ufite icyo gikapu kikagufasha. Ishakoshi ya nyuma rero dusoreje kuri uyu munsi ni ishakoshi y'umukara. Umukobwa wese aho ava akagera cyangwa umugore agomba kugira ishakoshi y'umukara. Kubera iki? Umukara ni ryo bara rijyana n'amabara yose. Iki cyose wakwambara ufite ishakoshi y'umukara biragendana. Muri ayo mashakoshi yose navuze ushobora gufata amabara yose ushaka, ariko ishakoshi y'umukara ni ingenzi. Byumvikane rero ko nawe wongere urebe aho ubika amashakoshi. Ese ufite ubwo bwoko bw'ayo mashakoshi tumaze kukubwira? Niba ntabwo ufite, byumvikane rero ko ugomba gutangira kongera ukisubiraho ugashaka amashakoshi kuko azagufasha, ni ingenzi. Niba wumva narahari ubundi bwoko bw'ishakoshi twibagiwe, watubwira muri comments ubundi tukajya tugendana.